Reka mwikaze kandi mwifuriza ibihe byiza wowe ukurikiye Bakundwa TV, nizere ko umeze neza kandi aho uri mu bice by'isi bigiye bitandukanye ubuzima bumeze neza. Niba bitameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi turimo niko bigenda. Umunsi biba ari byiza, ejo bikaba bibi, kandi uyu munsi biba ari bibi cyane ariko ejo bikaba byiza kubera Imana. Ntugacike intege kuko hejuru ya byose hari Imana. Ni nayo mpamvu nishimiye kuba njye nawe itwemereye uyu munsi kuba hano. Nongeye kuguha ikaze kandi nanone hano kuri Bakundwa TV. Ku bakoze subscribe n'abatarayikora kugira ngo muyikore, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi ku biganiro dukora, ijambo ry'Imana, updates ndetse n'inkuru ziri gutrendinga mu gisata cya gospel. Igihe mugiye kubana ni Josué. Uyu munsi tukaba tugiye kugaruka ku nkuru eshatu ziri kuvugwa cyane mu itangazamakuru rya hano iwacu mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Inkuru ya mbere turi bugaruke uyu munsi ni inkuru y'umukozi w'Imana wamenyekanye nyakwigendera TB Josh ukomoka mu gihugu cya Nigeria. Uyu mukozi w'Imana hashize imyaka 2 yitabye Imana, ariko uyu munsi arimo arashinjwa ibyaha birimo gusambanya ndetse no gutoteza abayoboke b'idini ye ya Synagogue Church of All Nation muri Nigeria. Turaza kugaruka kandi nanone ku nkuru iri kuvugwa cyane mu itangazamakuru hano iwacu mu Rwanda y'umukozi w'Imana Pst.Zigirinshuti Michel. Uyu ni umugabo wamenyekanye kandi ubarizwa mu idini ya ADPR kugeza uyu munsi. Uyu mugabo yahishuye yuko yasimbutse urupfu ubwo yari Mozambique agiye mu ivugabutumwa muri Afurika y'Epfo. Wamutwaraga akaba ari uraswa. Reka twigarukire ku nkuru yacu ya mbere. Aha ni mu gihugu cya Nigeria kuri nyakwigendera TB Josh. Uyu ni umuhanuzi w'ikimenya bose ku mugabane wa Afurika. Ubu tuvugana arashinjwa ibyaha birimo gusambanya abayoboke be no kubakorera iyicarubozo. Ibi ngibi byatangajwe n'icukumbura ryakozwe n'ikinyamakuru cya BBC gikorera mu Bwongereza. Ni nyuma y'imyaka 2 ishize TB Josh wapfuye azize urupfu rutunguranye. Iyi nkuru dukesha ikinyamakuru cya BBC ni inkuru yasohotse mu nyandiko zicukumbuye zasohowe n'iki kinyamakuru, aho yatangaje ko imaze imyaka isaga 2 ikora ubucukumbuzi kuri uyu muhanuzi wakomokaga mu gihugu cya Nigeria. Ikaba yarabonye ibimenyetso by'abayoboke b'itorero Synagogue Church of All Nation yakoreye ibi byaha. Igitangaje kiri muri ibi byaha, ubu bucukumbuzi burimo ubuhamya bw'abantu basaga 25 babaye intumwa za TB Josh, barimo Abongereza, abakomoka muri Nigeria, Abanyamerika, Abanyafurika y'Epfo, Ghana, Namibia ndetse n'Abadage. Bose bahamya ko uyu muhanuzi yakoze ibi byaha. Inkuru nk'izi zimaze kumvikana ari nyinshi mu matwi yacu kugeza uyu munsi. Aho umuntu yakwibaza, ibibaye ari ukuri, isi uyu munsi mu iyobokamana yabituganishayo, yatwigisha iki? Iherezo rizaba irihe? Twandikiye muri comment tubwire uko ubyumva n'icyo ubitekerezaho. BBC yakomeje ivuga ko aba bagore bavuga ko bamaze imyaka myinshi basambanywa n'uyu muhanuzi, ndetse harimo n'abahamya ko bakuyemo inda batewe nawe. Aha harimo umugore ukomoka mu Bwongereza wari intumwa ya nyakwigendera TB Josh. Yasobanuye ko ahagana mu mwaka wa 2002 yavuye muri kaminuza ya Brighton ahabwa akazi n'uyu muhanuzi, ariko nyuma amara imyaka 2 asambanywa kugeza ubwo yahungabanye agerageza kwiyahura kenshi ntibyakunda. Uyu mugore kandi yavuze ko yibwiraga ko kwa TB Joshua hari nko mu ijuru, ariko ibyo yahaboneye byatumye abona ko ari kuzimu. Mu magambo ati, twese twatekerezaga yuko twari mu ijuru, ariko twari kuzimu, kandi kuzimu habereye ibintu biteye ubwoba. Undi wo muri Namibia yatangarije umunyamakuru ko uyu muhanuzi yatangiye kumusambanya ubwo yari afite imyaka isaga 17 y'amavuko, kandi ko yakuyemo inda yamuteye inshuro 5. Mu magambo ati, ubuvuzi bwadukorerwaga bwashoboraga kutwica. Iki ni icyiciro cya mbere cy'izi mpapuro zicukumbuye cyangwa cy'ubushakashatsi bucukumbuye bwasohowe na BBC kugeza uyu munsi. Bikaba bishoboka ko hashobora kuzasohoka n'ibindi, ariko mu gihe kitatangajwe, kitarashyirwa hanze. Gusa ibi ngibi binera kwibaza, nawe wibaze. Yego nyakwigendera TB Joshua yitabye Imana mu myaka 2 ishize, ariko kugeza uyu munsi itorero rye ryarakomeje, nayoboye n'umugore we mu gihugu cya Nigeria. Wakwibaza ngo abayoboke bumva ibi bintu cyangwa se twe turi ku isi yagiye atandukanye twumva ibi ngibi.
biratwumvisha iki? Biratwigisha iki? Ni inkuru nyinshi zagiye zivugwa z'abavugabutumwa mu bikorwa nk'ibi ngibi biteye isoni, bakora bitwaje imbaraga, izina, kumenyekana n'ibindi bafite, bagakora ibi byaha. Ariko ntibyari bikwiriye, kuko bikwiye no kuba isomo ku bantu bose. Ntawamenya, ni kenshi hajya hasohoka inkuru tukanazizera ko ari ukuri, n'ibimenyetso bikaza zivuga ku bastar no ku bantu basanzwe bataramenyekana, ariko nyuma bikaza kugaragara ko hari abashakaga kumuharabika cyangwa se ari ibinyoma kubw'izindi nyungu runaka zigamijwe. Ariko kuba byakozwe nk'ikinyamakuru nka BBC biragoye, kuko ni kimwe mu binyamakuru byizewe bisohora inkuru bikagaragaza na source y'aho byavuye ku buryo bufatika kandi bushoboka. Ese ibi bibaye ari ukuri? Ntawamenya, gusa ikiriho cyo cyaba ari igitutsi ndetse n'igisebo ku murimo w'Imana. Reka twigarukire hano iwacu mu Rwanda. Iyi ni inkuru dukesha ikinyamakuru cyandika igihe.com. Ni inkuru ifite umutwe uvuga ngo Pst.Zigirinshuti yahishuye uko yagambaniwe agasimbuka urupfu. Iyi ni inkuru igaragara ku gihe.com nk'uko twabivuze hejuru, igaragaramo cyangwa se igenda igarukamo cyane imvugo yiwe yagiye akoresha ubwo yashimaga Imana, cyangwa se avuga uburyo Imana yabanye nawe ubwo yajyaga mu rugendo n'ibyago yahuriyemo nabyo. Pst.Zigirinshuti yahishuye yuko yasimbutse urupfu ubwo yari muri Mozambique agiye mu ivugabutumwa muri Afurika y'Amajyepfo. Uwamutwaraga akaba ari uraswa. Pst.Zigirinshuti yafashe indege bisanzwe nk'uko yari yapanze urugendo rwe. Yagombaga guhaguruka i Kigali ku kibuga cy'indege, agakoresha Rwandair, indege ikamugeza i Maputo. I Maputo ku bantu batahazi ni umurwa mukuru w'igihugu cya Mozambique. Yagombaga guhaguruka muri Mozambique, Maputo, yerekeza muri Durban muri South Africa. Utu ni uduce twegeranye cyane ku buryo byari byoroshye kuba yakoresha iy'ubutaka. Yagera muri Durban agafata indege imuvana Durban none imwerekeza i Cape Town, aho yagombaga gukorera umurimo w'ibivugabutumwa. Nk'ibisanzwe Zigirinshuti uko bigaragara muri iyi nkuru, yahagurutse i Kigali na Rwandair agera i Maputo. Ageze i Maputo yakiriwe n'umushoferi wagombaga kumutwara, kuko birumvikana ntago ari umunsi umwe byagombaga gutwara. Nk'uko bisanzwe n'ahandi hose bibaho, yasanze hari umutegereje ku kibuga cy'indege wagombaga kumutwara cyangwa se kumufasha transport igihe cyose yagombaga kuba akiri i Maputo. Yahuye n'uwagombaga kumwakira nk'uko byari biteganyijwe, bajya ku modoka yagombaga kumutwara. Nk'uko bigaragara muri iyi nkuru, Zigirinshuti yivugiye ko iyo modoka yaje kumutwara cyangwa se bari baje kumutwaramo yari iriho amafoto yiwe, cyangwa se amafoto ye yari ari kuri iyo modoka. Ariho yahereye avuga ko abo bagizi ba nabi bamutumweho byaba byaraboroheye cyangwa se byarabaye uburyo bworoshye bwo kumenya imodoka arimo aragendamo. Uko niko byagenze. Umushoferi agombaga kumutwara aramujyana, amudepoza aho agombaga kumugeza. Nk'uko twabivuze hejuru ko bitari umunsi umwe, byagombaga kurenza umunsi umwe. Mu minsi ikurikira uwo mushoferi n'ubundi niwe bakomeje gukorana, amufasha muri déplacement cyangwa se muri transport izo yakoreye aho i Maputo mbere yuko yambuka ngo ajye Durban muri South Africa. Muri iyo minsi niho Zigirinshuti yivugiye yuko umunsi umwe bari batashye, acyuwe n'uwo mushoferi wamutwaraga, amugeza mu rugo nk'ibisanzwe. Umushoferi atashye ubwo yaramaje kudepoza Pst.Zigirinshuti, ahindukiye atashye nibwo yaje guhura n'ako gatsiko cyangwa se abo bagizi ba nabi bari batumwe kuri Zigirinshuti. Baramurasa, bamurasaho bikomeye, aranakomereka. Ariko abo bagizi ba nabi bibwiraga ko ari Zigirinshuti utwaye iyo modoka, ariko siko kwari ukuri. Nk'uko twabivuze hejuru, umushoferi yari afite wari kumufasha mu buryo bwa déplacement. Umushoferi yarakomeretse bikomeye ndetse n'imodoka iraraswa. Ariko nyine ko Imana ijya ikora ibyayo, iramurinda, abasha kugera kwa muganga aravurwa. Ko mu magambo Zigirinshuti yivugiye nyuma, avuga yuko agishima Imana ko uwo muntu akiriho. Mwa bantu b'Imana mwe, abantu mudukurikira hano kuri Bakundwa TV, iyi minsi iragoye. Turi mu minsi ya nyuma, Bibiliya yarabivuze, ariko ibimenyetso biriho birakomeye kandi biragoye. Ni kenshi twagiye twumva inkuru z'abantu bagambanirana mu murimo w'Imana, ari abashumba, ari abakristo, ari abafite izindi nshingano runaka mu idini cyangwa se mu itorero, ariko ibi byo biteye ubwoba. Zigirinshuti n'umwe mu bavugabutumwa bazwiho kuvugisha ukuri, utarya indimi, uvuga ijambo ry'Imana ari straight.
rimwe na rimwe bikanamuviramo kwatakwa n'abantu runaka, ariko avugisha ukuri kweruye, ntajya aca ibintu ku ruhande. Uyu mukozi w'Imana yagize intambara zitandukanye mu murimo w'Imana akora mu gihe kitari gitoya gitambutse. Kugeza uyu munsi hashobora kuba hari n'ibigihari ntawamenya. Ariko biratangaje cyangwa noneho biragoye kumva bigeze ku rwego rw'aho ari guhigwa kugira ngo yicwe. Iyi ni inkuru itangaje bene data. Biragoye kubyiyumvisha nawe ubwawe uri kutwumva uyu munsi, sinzi uko ubyumva. Utwandikiye muri comment utubwire igitekerezo cyawe uko ubyumva, niba ari amakuru runaka wari ubifiteho. Ariko njye nsomeye inkuru byantangaje cyane. Biratangaje kubona kugambanirana ushobora kugeza ku rwego rwo kwica umuntu, aho gusigaye kuri mu nzu y'Imana. Kuko ukurikije uko Zigirinshuti abivuga, ntiyigeze ashaka kumenshoninga amazina y'ababikoze, abamuhize, abamuciriye ibyo bico, ndetse n'abagize uruhare muri ibi bikorwa byose byamubayeho. Ntiyashatse kubivuga. Ariko ikintu gitangaje, ibyo bikimara kuba, hari abantu bahise batangaza ko Zigirinshuti yaburiwe irengero. Nibo babyivugiye mu magambo ye ati, hari abantu bahise batangaza yuko naburiwe irengero, ndetse n'umuryango wanjye utarabishyira hanze. Aha ni ikibazo gikomeye, kuko wakwibaza ukuntu umuntu ahuye n'ibyo bizazane bigaragaza ko hari abantu bashaka kumwica, hagahita haboneka abandi bantu bahita baza gutangaza yuko Zigirinshuti yaburiwe irengero. Ariko reka twikomereze. Zigirinshuti yaje kugaruka amahoro, ashyika mu Rwanda, ariko ashima Imana yavuze amagambo akomeye arimo imvamutima zikomeye, agaragaza agaciro aho imirimo Imana imukorera. Munyemerere byo mbivuge mbisoma, mbivuge mu magambo nk'uko yabivuze. Pasiteri Zigirinshuti Michel ashima Imana yakomeje agira ati, hari igihe mbura amashyi akwiriye. Sinzi urugero rw'uburyo twamushimiramo, sinzi urugero rw'amaturo twatura, sinzi imivugo twamuhimbira, sinzi uko twamubyinira, ntabwo nzi ibyo twakora, kuko nta rugero rwabyo twabona. Nshuti zanjye, urupfu urarubona ko rwaje, ukumva uranarwakiriye, ukumva wasezera ku bana n'umugore, inshuti n'umuryango, ariko Data wa twese uri mu ijuru akavuga ngo uriho kandi uracyariho. Aya ni amagambo yavuzwe na Zigirinshuti Michel. Bene data, tugeze mu minsi igoye, iruhije, kandi iminsi ya nyuma. Ushobora kutageragezwa n'ibindi bigeragezo, inzara, kubura amafaranga n'ibindi, ugasanga uwo wita inshuti yawe cyangwa uwo wita ko mufatanya umurimo w'Imana niwe ukugenza. Muri Bibiliya harimo ijambo rivuga ngo burya umwanzi w'umuntu naturuka kure. Uko ni ukuri kugenda kugaragara kandi gusohoye mu minsi ya nyuma. Birakwiye ko dusenga cyane kugira ngo Imana ijye ikomeza kubana natwe, kandi tugisaba uburinzi bwayo bukomeze kubana natwe, butubeho, yaba ari mu buryo bw'umubiri, yaba ari mu buryo bw'ubugingo, ndetse n'ubundi buryo ubwo ari bwo bwose wumva utekereza wabwira Imana. So munyemerere duhinira ahangaha. Turabibutsa kongera gukora subscribe hano kuri Bakundwa TV kugira ngo mukomeze kubana natwe mu biganiro, ijambo ry'Imana, ndetse n'izindi content updates zose zijyanye n'igisate cya gospel. Mukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ibarinde. Ndabashimiye.